Ariko papa, iyi nkongi yose. Aha. Mageragere niyo ruhirwa, nta kibazo. Najya ku mugezi, ntaho njye najya ku mugezi. Mbese wajya ku mugezi? Fata. Ntaho najya ku mugezi. Mwagiye mureka kugira blague? Urabona ko ariye n'urutuma kujya kuganira kwacu wasa ndese. Itijiga. Narigira se, urabona tungana? Ariko sha musi, uzi ko ni mukuru wawe? Akashanye no mfite mukuru wanjye urashya n'ifuni hambere. Kandi ndagutimbura, musi bi. Uratimbura ndetse. Uri kuri yande, uri kuri yande. Ariko papa, iyi nkongi yose, ubwenge watuma buhumangana. Ubundi se ndasandaza ubwenge budahari wambe sire? Ariko se papa, umuhoye iki koko? N'uruyombo nahoraga numva ahangaha. Ndarwimbe sirasi. Ihembe siri si wamunyiwe. Ngaho papa, yumvira ubu burere koko. Ubundi mwapfaga iki? Nta mazi kujya kuvoma. Isaha ni saa ngapi? Saa 2. Abandi bari he? Ku ishuri. None ubwo mwe muri he? Turi kurwana. Dore uko kinsubiza nk'ikiri gusubiza mugenzi wacyo. Basi sorry, papa. Mwapfaga iki na mukuru wawe? Twapfaga ko nari kubwira ngo ujye ku mugezi nanjye akantu. Ariko se shamusi, wowe iyo ujyayo wari uyobewe ko ari wo muto? Urabona atari njyewe mukuru urabona ndesha n'uyu nguyu. Oh my None se God. kuba muremure bivugitse yuko wavutse mbere ye? Navutse mbere nyine. Reba papa, si uri muremure? Reba Fefe ni muremure, reba njyewe ndi muremure. Inyangufi yavuye he? Uri kumuhakana ubiturukije kure. Ni wowe wamubyaye, ni mukuru wawe. We yavutse mbere, niwe mukuru wawe, niwe mukuru wa Justiveva. Kabone n'ubwo yaba ari mugufi, ugomba kumwubaha nka mukuru wawe, urukumva? Yego papa, wanagatoragura bwana. Veva se we yagiye yora? Yego papa. Aha papa, urukundo tararumbije. Harumbye wowe waje mu muryango uresha nk'ukwezi kwa kabiri. Kurumbya gusa se? Kuko nahunganye nawe ubwenge. Ahubwo ni no kwanika gusa. Weho yubaye utanganya nabo ubwenge ubutabahanaga. Dore biriya bitaba bigifite, yewe ikigoryi we. Uwawe. Ariko se sha, wagiye ku mashuri? Ariko se papa, ishuri tuba twiriwe turi kuri cyangwa ukomererwe ntabwo urakurura umusasi. Ariko se sha, ko nzi ko no mu muryango nta muntu wigeze anywa itabi, weho ibi bintu byose wabivanye he koko? Ariko nzajya kubibaza mwarimu wanyu nimba asigaye abigisha kunywa ibimogi. Ariko si papa, upfa kuba wishyuye amafaranga ku ishuri, twigwa muri free. Uwo mwarimu ujya kubaza musize mu kabari cyangwa nk'uko mu musaguma. Oh my God. Kumbe ni amavunja yo ku gitsi. Ariko se sha, burya nguha amafaranga ngo ujye kwishyura ku mashuri, ukajya kuyanywa ibimogi n'inzoga? Ngaho da, izo zuri kunywa zo ni bwoko ki, ko ndi kubona ufite bitatu ku mutwe? Eh papa, iyi nzoga bayita cunda umuntu, bayita cunda umuso. Aka ngaka ushaka ukamenya se, aka ngaka bakita ni akamogi. Iyi bayita ute? Iyi ngiyi, aka ni agafumusari. Hanyoryo. Aka ni kashisha. Ariko si ubundi muzehe, umuryango waburamo umunywi w'itabi koko? Vuga ngo ntiyaburamo ikigoryi. Umunywi se, umunywi wamubonye we uvanga ibintu bine icyarimwe? Ufite ubwenge. Nta kigoryi kigurira byeri, ahubwo umugabo arigurira. Wiguriye muri minerval naguhaye. Minerval se yari yawe? Ariko iki cyana. Wayishyuraga ku Ubwo yari ihanika? Ndimo kurota unkubita cyangwa? No kurata ngukubita, ahubwo ndagukoma. Muri urukumva ufite ubwenge umutwe, buriya mu mutwe hazajyamo mate cyangwa hazajyamo ibimogi? Itabi ryanjye urarijimije wibumbaze mate si imibare. Ko ibi bintu buriya ubu mfite na polisi bahita bakujyana wa gicucu. Uri kumva uri gutekereza mu bwenge bwawe harimo, uri kumva uri gutekereza ute? Buriya muri make buri uri ku. Ari kwidunda nk'agatenesi. Polisi ipfa kubisoma ku rumogi, turakorana. Mukorana na polisi? Polisi zino ntabwo zirya ruswa sha. Oh my God. Nibagufata ahubwo uzajya imageragere, sinzagufungura. Imageragere niyo ruhirwa, nta kibazo. Papa, inkonji yose uzi ko utuma ubwenge bubangana. Ubundi se ndahubanganya ubuhe bwenge utagira wambesire? Ariko se papa, umuhoye iki koko? Uruyombo nahoraga numva ahangaha rwari urw'iki? Atari aka kaborose kari kazanye uruyombo, pa. Ihembe si wa munyiwe. Action ni uruyombo nahoraga ndi kumva ahangaha. Si urw'imbesire se? Ni uruyombo nahoraga numva ahangaha. Sasa umuntu, ariko papa, umuhoye iki? Ni uruyombo nahoraga numva ahangaha. Atari urw'imbesire se? Ihembe si wa munyiwe. Ngaho papa, yumvira ubu burere koko. Ibi ni byo twanapfaga kutibagiwe. Si imbesire se? Ni ibiki si n'imbesiri wa munyiwe? Ariko papa, umuhoye iki? Ni uruyombo numvaga ahangaha. Atari urw'imbesire se? Ihembe sire se wa munyiwe. Ngaho papa, ubu nibwo burere mwamuhaye. Ubundi se mwapfaga iki? Reba papa, si uri muremure? Reba Fefe ni muremure, reba njyewe ndi muremure, inyangufi yavuye he? Dore ukuntu kiri kumukora ku mutwe, wagira ngo kiramusumba. Aha warabyaye. Ah, buretse, uri kubihakana ubishingiye ku ki? Waramubyaye we mukuru Hari wa Justin? amagambo uvuze natafashe. Uri kumuhakana ubiturukije ku ki? Ni wowe wamubyaye? Ni mukuru wawe, we yavutse mbere, niwe mukuru wawe, niwe mukuru wa Justin Veva. Kabone n'ubwo yaba ari mugufi, ugomba kumwubaha nka mukuru wawe. Urukumva mufate. Ah, si urwo rusaku ruri hanze ni urwawe? Ah, kati. Ah? Kati. Ende. Ngaho papa, ntureba uri uko utararumbije. Si ukurumbya gusa, ahubwo ni amasaka n'ibishyimbo bivanze. Aha papa, uri uko utararumbije. Harumbye wowe waje mu muryango uresha nk'ukwezi kwa kabiri. Ah, kati. Ngaho papa rero. Akumva ijuna. Ngaho papa, ngondebera Ngaho papa, ndebera cyane. Ngaho papa, ngondebera nk'iki kizungu ibintu kiri kuvuga. Kurumbya gusa se no kuba muri aho ngaho muri abamware gusa, ikindi nakora ni igiki? Nganya nawe ubwenge. Nawe ubwenge, niba mutanganye ubwenge se, wowe uri kubona kimeze ute? Wajya ubihana, si wowe mukuru wanyu? Se pa, ntabwo nanganya ubwenge nawe.